ugomba kwihuza n'umuntu wageze ku cyo ushaka mu gihe wowe utarakigeraho ukaganira nawe ukamubaza ngo bigenda gute bikorwa gute ni gute nacuruza ko mfite isezerano ni gute nacuruza ugahora ku musozi ngo rugusaba gucuruza ntago mangazina hubuka mu ijuru Esther yandikira Mordekayi aramubwira ngo mufate amasengesho y'iminsi itatu buri muntu mwegeranye ngo gusenga birarema mubwire ngo gusenga birahindura gusenga bikuraho imisozi haleluya amasengesho ni intwari ikomeye cyane uziko umuntu asenga ari hano uziko umuntu asenga ari hano amasengesho akagenda tuvuge ngo amen akanyura muri feruje ntihirwa areba ku imodoka ziri guhita yo agahita akagenda amasengesho akinjira muri banki muri banki murabizi ko basaka bwira umuntu mwegeranye ngo amasengesho ntago yoba yasaka amasengesho agatambuka agatambuka umuririmbyi yaravuze ngo amasengesho y'umukiranutsi atambuka inyenyeri agatambuka izuba agatambuka ukwezi ngo akagenda agakomanga ashaka kureba imana amasengesho y'umukiranutsi agera ahantu imana ituye umukobwa akaba ufite isezerano ry'umugabo va mu butayu ukarabe wisiga utuvuta usokoze neza wambaraga kweto keza wambaraga kajipo cyangwa ntumbaze nurangiza ujye nyabugogo ujye mu mugi ujye ujye guhura n'abagabo ehwe ndaguhura n'abasore mu mugi uri aho ngaho nzahora mu butayu nzahora mu butayu n'abagabo babayo karabujye guhura n'abagabo karabujye aho abasore bari haremwe imana yambwiye ko isanyi bakira yambwiye ko isama Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe ni agihaguruka dusanzwe tuzi kumukoresha ariko umunsi umukoresha kuruta uko yigeze kumukoresha ushyira amavuta amashya mu buzima bwe umukoresha ibikomeye mwuka wera w'Imana be muri we cyane Enetas Gloria ndasengiye abantu bose nyiringabo bateze amatwi ijambo ryawe kurya ngo ribe nk'inkoti ityaye icumite gahinguranya ugire ibyo usenya mu buzima bwabo kandi ugire ibyo wubaka byo gaciro n'umumaro mu buzima bwacu bwose bwa buri munsi mu izina rya Yesu amen dukomere imana amashyi tumwakira amashyi ni baraye imana reka twongere tuyakome kandi twongere amashyi shime imana ndifuza ko dufata bibiliya zacu dufate bibiliya zacu dusome ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho hanyuma tukaza gukuramo icyifuzo turasengeramo kandi Imana iraza kuduhana umugisha mu izina rya Yesu ndabahamagarira kumva ijambo ry'Imana twumva iki Imana igiye kuvugana natwe mu izina rya Yesu Yesu ashimwe dusome mu gitabo cya Esteri kimwe mu bitabo by'amateka turasoma mu gice cya gatandatu umurongo wa 12 dusome no murongo wa 13 niryo jambo tugiye kuganiraho kandi Yesu araza kuduhana umugisha twese igitabo cya Esteri turasoma mu gice cya gatandatu hanyuma dusome umurongo wa 12 Yesu aduha umugisha aranditse ngo hanyuma Mordekayi asubira ku irembo ry'ibwami ariko Hamani arihuta asubira iwe ababaye kandi yitwikiriye aherako atekerereza umugore we Zereshi n'inshuti ze zose ibyamubayeho byose nuko abajyanama be n'umugore we Zereshi baramubwira bati Mordekayi uwo ubwo utangiye gucogorera imbere ye niba ari uwo mu rubyaro rw'Abayuda ntuzamushobora ahubwo uzabwa imbere ye dukomere imana amashyi mu izina rya Yesu amashyi yanyu ntabwo ahagije dukomere imana amashyi mu izina rya Yesu ndabibutsa ko
iyo uri mu nzu y'Imana imbaraga ufite zo kwakira ibikubwirwa cyangwa se ibyo uhagaze imbere yawe nizo mbaraga Imana iziramo kugutabara imva neza uburyo ufashe Imana n'uburyo uri kwitwara mu nzu yayo nizo mbaraga Imana imanukiramo ku buzima bwawe bivuga ngo iyo ufashe nk'inyembaraga iza nk'inyembaraga ku buzima bwawe wayifata nk'inyantege nkeye nuko nguko izi hanyuma uze kugerageza ukangura ibyishimo byawe turi mu nzu y'Imana Yesu ashimwe cyane ku bantu batanzi nitwa Ntezimana Daniel ndi umukristo shimye Imana ko yongeye kuma umwanya kugira ngo mbane namwe tuganira ku ijambo ry'Imana ubwo duheruka twaganire ku ijambo rifite intego ivuga ngo Imana iguhe igikwiriye kuko kirusha agaciro icyo saba murabyibutse kandi Imana iguhe igikwiriye kuko kirusha agaciro icyo saba uyu munsi tujye kuganira ku ijambo rifite intego ivuga ngo kora icyo ushoboye kikugeze ku cyo ushaka se muranyumvise kora icyo ushoboye hanyuma kikugeze ku cyo ugize gute hanyuma kugira ngo ijambo ry'Imana rikore igitangaza ku buzima bwawe bigusaba kuryumva nk'aho ari ubwa mbere uryumvise muranyumvise hano impamvu kwa mbere muza gusenga kwa kabiri mugasenga kwa gatatu mugasenga ku cyumweru mugasenga iminsi yose mugasenga kandi mugasenga mwumva ijambo ry'Imana mwumva inkuru za Kristo mukumva zitabarambirwa nuko inkuru za Kristo zifitemo ububasha haleluya inkuru ya Yesu cyangwa si inkuru za Yesu zitandukanye n'izindi nkuru bandika zitandukanye n'izindi nkuru mwumva ku binyamakuru kuko zifitemo ububasha bwo guhindura zifitemo ububasha bwo kurema zifitemo ububasha bwo gushyiraho munyeganyeze umubwire ngo Imana nawe kuremere mu izina rya Yesu uyu ni umugoroba Imana igiye kukuremera mu izina rya Yesu umeze mute we murebe mu maso umubwire ngo ni umugoroba Imana igiye kukuremera Imana ikuremere mu izina rya Yesu ndumva nangiye kunezerwa numugoroba Imana igiye kukuremera mu izina rya Yesu sefa kwa Mungu mwirengagize ibyababaje murebe ibisha Imana igiye kurema Pawulo abwiye abakorinto ngo iki arabwiye ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo na n'uyu munsi iracyaturokora kandi twiringiye yuko izakomeza kugira gute kuturokora mbibutse ko yabanye nawe hashize ntaho yagiye iracyagize gute iracyaha hari abantu uzajyura nabo mu buzima bwawe bakaguca intege bakakubwira ko bitazashoboka ubacecekesha ubabwire ngo nibyashobotse nta ruhare mwabigezemo babwire ijambo ry'ubwenge igihe uzahura n'abantu bahora baguca intege uzabatera umugongo abantu bakubwira ngo iwanyu ni kwa ngofero ngo nta cyiza cyavayo ngo niwatunga na moto iwanyu n'abatunze n'igare abazimu bashye ugomba kubitunga mu izina rya Yesu nugendana n'abantu baguca intege uzabatera umugongo ubihorere mbibutse ko umuntu umwe ukongera imbaraga aruta igihumbi baguca intege se muranyumvise hano umuntu umwe ukongera imbaraga aruta igihumbi baguca intege abantu bakubwira ngo naho uzagera uzabacecekesha ubabwira ngo naho ngeze nta ruhare mwabigizemo Imana ifite gahunda yo kungeza n'ahandi mudatekereza hari igihe umuntu akureba agahita akubarira mu gisekuru cyahuvuka ariko ngiye gufashwa ndakubwiza ukuri hari igihe umuntu akureba agahita akubarira mu gisekuru cyahuvuka akavuga ngo iwabo nta watunze ibi nta wageze kuri iki nta wageze kuri iki ngo umuntu uvuka kwa ngofero Yohana ntago yanditse ko tutavuka kwa ngofero uvukuntu yavuze yaravuze ngo bakundwa haleluya yaravuze ngo bakundwa ubu turabana b'Imana ariko uko tuzasa ni kurerekana
ariko twiringiye yuko dufite ibyiringiro z'uko niyerekanwa tuzagira gute tuzasa nkawe hari abakure bakavuga ngo igikara cyawe ni danje ngo kimeze na kiramaze ntabwo tuzi ukuntu Yesu azasa hari igihe azaba igikara waritukuje uko tuzasa ni kurerekanwa ariko dufite ibyiringiro by'uko niyerekanwa tuzagira gute abazasa nkawe tuzamura icyubahiro umwana w'Imana mbibutse ko umwana arusha agaciro umukozi muranyumvise hano ushobora gutunga umukozi mu rugo akaba agakora ibyiza nk'uko ubishaka ibyo wamusabye byose ukabona bikora neza nk'uko wagize gute wabimusabye ariko nubwo yakora neza gute ntahinduka umwana wawe mbese muranyumvise hano munyaganye subwire ngo ntaguri umukozi uri umwana w'Imana ubwire ngo ese ko wamurakariye ntarakwishyura akora imidene mubwire ngo ntabwo uri umukozi uri umwana w'Imana niyo umukozi yakora ibyiza akajana ntashobora guhinduka umwana uravuga ngo ufite umukozi mwiza ntabwo uvuga ngo ufite umwana mwiza ariko turi abana b'Imana turi abana bande b'Imana ushobora kubabwira ikintu gikomeye tuvuge ngo amen mu rugendo rwawe nagiye mbona abantu bameze nk'abarakaye abababaye abameze nk'ibibazo byababanye byinshi ariko ni mukomere Imana iri kumwe natwe ubuzima bwose wabamo abantu bakurwanya bakugendaho baguhagurukira ntuzajye ugira ikibazo rwose uzajye unezerwa kuko narababwiye ngo nta muntu wakurwanya utamurusha umuntu wese ukurwanya nuko wamusize umuntu wese ukurwanya nuko wagize gute wamusize umuntu wese urusha arakurwanya kubera iki abagira ngo azimye inyenyeri yawe ajye mu mwanya urimo ariko ntago byashoboka umwanditsi yaravuze ngo nzi ko ishobora bingahe byose ngo kandi nta kibasha kurogoya imigambi yayo yose undi arandika aravuga ngo kuko ari nta jambo imana ivuga ngo rigire gute ngo rihere ndakwibutsa ko ibyo imana yavuganye nawe uko byagenda kose bizasohora bizasohora nitabikora kuwa mbere zabikora kuwa kabiri nitabikora kuwa kabiri kuwa gatatu izabikora ko ngiye gufashwa mbigirene narivuze ngo nitabikora kuwa mbere uzi impamvu Imana ishobora kudakora kuwa mbere igakora kuwa kabiri nuko kuwa kabiri Imana hari igere bigasanga hari abantu bifashe gutya bavuga ngo kagiye guseba bifashe gutya ubundi ntabwo Imana igitabara umuntu umunsi mu butaragera nyumva neza Imana itabara umuntu yageze ku munsi wo guseba. Ntabwo Imana ikira amajonjora Imana iza kuri finale. Kandi nubona abantu basakuje mu rusaku rwabaye rwinshi bakuvuga bakurwanya, uzajye wicecekera. Impamvu basakuje bari kukurwanya, Imana ibiri hafi kuza. Mumeze mute mwebwe. Imana ibiri hafi kugira gute? Imana ibiri hafi kuza. Bazajye bazigama nayo bazavuga batabawe. Mose muranyumvise. Hari umugore ndashaka kubabwira ngo uze kwihuza n'ikirere cy'amavuta Imana irashaka gukora ibintu bikomeye muri riteraniro uze kwihuza n'ikirere cy'amavuta Imana irashaka gukora ibintu bidasanzwe muri riteraniro Bibiliya ivuga umugore ngo wari umaze imyaka 12 ari mugongo aza kumva inkuru za Yesu nk'uko nawe wazumvise ukaza hano ngo amenya ko Yesu ari buce muri uwo mudugudu yaraziraga ko uwo muntu uri mugongo ajyaho abandi bari impamvu ya mbere ngo yaranukaga uburyo yari ameze ntibyamwemereraga kugera mu bandi hari ikigeragezo umuntu ashobora kubamo ni kimwemerere kujyaho abandi bari ikigeragezo wowe ubwawe ukibwiriza ntujyayo kandi nawe akubujije ukibwiriza ukavuga ati naho njye mbibutse ko igihe umuntu ahagazemo kimuhamagariza amazina yitwa maranyumvise igihe umuntu asohoyemo gituma abantu bamuhimbira andi mazina hanyuma ikintu cyashimishije ni iki uyu mugore ngo yarazamutse ngo asanga abantu ni benshi asanga abantu bangana gute aravuga ngo nubwo ari benshi ariko icyanzanye ndakizi ngeze ahantu haryoshye kandi nabonye mukunda inkuru muti kagira inkuru rero nanjye nzi kuzibara ndaje nzibabarire aravuga ngo nubwo abantu ari benshi
nitaye ku bwinshi bwabo. Bibiliya iravuga ngo barabyiganaga ndetse babyigana bakabyigana Yesu. Umviriza neza, barabyiganaga ubwabo ariko bagahindukira bakabyigana Yesu. Bivuze ngo hari abandi benshi bari bamukozeho. Muniza amatwi tugendane. Uyu mugore aravuga ngo nange reka mbyigane, ngo aratambuka afite ubwoba ngo akora ku mwenda wa Yesu, ngo akimara gukoraho ngo icyacyago cye ngo yumva kiragiye. Nyumva neza hano, gukoraho gusa, gukoraho, gukora kuri Yesu bihwanye no gukira icyago. Bibwira umuntu mwegeranye, gukora kuri Yesu bihwanye no gukira iki icyago. Mubwire ngo Imana igukize icyago cyawe. Tera haleluya. Mani gukiza icyago cyawe. Gukora kuri Yesu bingana no kurangiza no kurangira ku icyago. Ndashaka kubabwira ibintu bigera kuri bitatu biranga umuntu wamaze kwakira Kristo, wamaze gukora kuri Kristo. Uyu mugore dore ikintu cyantangaje, ngo Yesu yiyumvamo ko hari imbaraga igize gute ngo arahindukira. Ndashaka kuze gukora kuri Yesu bimutera guhindukira. Ariko wanyumvise hano, uze gukora kuri Yesu bimutera kugira gute? Bimutera guhindukira. Ariko uze gukora kuri Yesu agahindukira. Ngo Yesu arababaza ngo ninde unkozeho? Abantu bati dorere ninde ugukozeho? Ubusa uyu mubyigano twahereye pfira tugenda tukubyiga, none urimo urabaza ngo ninde ukubyiza? Abantu ni benshi. Umva ijambo ryiza. Yesu aravuga ngo ndabizi ko mwahereye kare munkoraho, ariko mwankozeho ntacyo mushaka, ni imitsima mwishakiraga, ariko hari unkozeho. Haleluya. Hari unkozeho afite idene, hari unkozeho afite ubushomeri, hari unkozeho yarabuze urubyaro, hari ugize gute? Hari unkozeho. Mwanyumvise kweri? Abankozeho ni benshi, ariko hari abankozeho nta gahunda bafite. Ariko unkozeho nona atandukanye n'abamaze iminsi bagira gute bankoraho. Ndifuza ko uza gusohoka wakoze kuri Yesu, uze gusohoka wakoze kuri Yesu. Ndumva uyu mugoroba Imana ishaka kugira ibintu irema muri riteraniro. Marayika w'Imana yamanutse muri riteraniro. Ikintu cya mbere amanutse gukora aje gukiza indwara mu iteraniro. Aleluya. Ikintu cya mbere kimanuye marayika, hamanutse marayika ukiza indwara. Uze kwizera urasohoka muri iteraniro Imana yaremye igitangaza ku buzima bwawe. Ni ikosa rikomeye kuza mu rusengero ugataha udakomye n'amashyi. Turi ku ijambo rivuga ngo kora icyo ushoboye kikugeze ku cyo ushaka. Najya mu giterane ahantu umukobwa akajya atera haleluya wenyine, hari haleluya mutera ngo si umurambararo, abandi barateraga bagaceceka bakayirambura. Akavuga ngo ndashaka gukora icyo nshoboye kingeze ku cyo naje gushaka. Dusohotse ndamubaza nti byari byagenze bite? Wateraga haleluya ukayirambura nkibaza ibyagufashe bikanyobe? Arambwira ngo ubu tuvugana afite 38, ntawumbaza izina, niyarimbajije ejo birapfa. Akambwira ngo nabishingutsemo. Arambwira ngo burya narindi gukweramo. Hari ibintu mwigira umuntu ukazanga yifashe, urifata mu biki kuwakubiswe wakemeye ko agahondesho kakuriho. Iyo utarasa indwara ntabwo iki are we mwenge ngo baranzi ngo ndakazi. Iyo uza kuba ukazi wari kujya ku musaraba, akazi wagiyeyo gusa. Ntabwo Imana ijya ikorana n'umuntu ukiri hejuru, Imana ikorana n'umuntu wagiye hasi. Akavuga ngo njye ntacyo nshoboye, ariko nizeye Kristo ugize icyo agize gute ashoboye. Muri kuryoherwa mbese. Umukobwa arangije utuku navuze arambwira ati buriya narindi gukweramo ngo ndebe ko Imana yansayidira. Nyuma y'icyumweru kimwe baje kubaza izina bafata n'irembo. Uraho ukaza ukifata ngo inyanya zahombye ukanga gutera haleluya zahombye se? Ubundi nta kintu uri gukora ugira icyo wiyunguraho uretse kwizera Kristo. Tuvuge ngo amen. Kuzigana ugakora kuri Yesu.
Ndashaka kubabwira ibintu bigera kuri bine agakiza gakorera umuntu. Ibintu bingahe? Ubundi agakiza ikintu cya mbere kadukiza. Mundebe hano tugende. Agakiza iyo umuntu amaze kukakira, ikintu cya mbere kamukorera kamukiza ibyaha. Kamukiza iki? Kamukiza ibyaha. Cyakabiri mvuga ikintu kiryoshye. Kamukiza indwara. Akose munyumve neza. Yesu yo yageraga mu mudugudu ngo yabwiraga abantu ngo ibyaha byabo barabibabariwe. Agahita avanga n'uburiri mu bwikorere mutahe. Sifa kwa Mungu. Akavuga ngo indwara nayo nayo igize gute irakize. Ubundi umuntu wese amaze kwakira Kristo abafite ubwo butware bwo gukira ibyaha agakira n'indwara. Umva icya gatatu kiryoshye. Umuntu wakire Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe agomba gukizwa ubukene, gukira ubukene. Agakiza akadukiza iki? Ubukene. Uzi ukuntu Bibiliya ivuga? Bibiliya iravuga ngo abubaha Uwiteka ingororano yabo habanza iki? Ingororano yabo ni ubukire, icyubahiro ndetse n'ubugingo. Haleluya! Kandi uko namutari kunyumva mwebwe. Uru rwego tubonye ko hariho uduti tungaye. Hariho uduti dutatu. Abubaha Uwiteka. Ingororano yabo. Icya mbere urumva ni ukuzamuka escalier. Tuvuge ngo amen. Iyo umaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, uba wandikiwe gukira. Sifa kwa Mungu. Gasezerera ubukene. Munyaganyeza mubwire ngo usezerere ubukene muri aya materaniro mu izina rya Yesu. Mubwire ngo tangira witoze gukira kuko ugiye gukira. Tangira witoze gukira kuko Imana igiye kugushyira mu cyiciro cy'abakire. Mumeze mute mwebwe? Agakiza kadukiza ubukene. Kati kambere ugomba kuri ujya ucika ubukene. Uranyumvise hano? Agati ka kabiri winjira mu cyubahiro. Winjira mu ki? Winjira hehe? Uhita winjira mu cyubahiro. Ugahe tugera mu bugingo. Dukomere Imana amashimwe izina rya Yesu. Mwumvise hano tuzanyura. Kugira ngo tugere mu bugingo turahera mu bukire. Twinjire mu cyubahiro then tugere mu bugingo. Duhereze Imana icyubahiro. Nimba agakiza ufite ubona ko atazagukiza ibyo ntabwo urakizwa. Bagize nte? Nimba agakiza ufite ubona ko atazagukiza ibyo mvuze ntabwo urakizwa. Icya kane agakiza kamarira umuntu akiriye. Kamukiza imivumo. Iki? Hari igihe kera hari amagambo ababyeyi bajyaga bakoresha babakecuru umwe mutazi impamvu yayo yakoreshwaga kera mu guterekera no kuraguza no kubandwa. Kajya kumva kumva umubyara guhamagaye ngo umva nyabu. Hari umuntu bageze babihamagara ngo umva nyabu, ngwino ngo utume nyabu. Muzi icyo bisobanuye? Abavuze ngo uri nyabusa, uzapfura nyabusa. Iryo ni ijambo rikomoka ku mufumo karanda. Ijambo rya kabiri umva aho gatswawe. Murarizi? Muraryibutse? Umuntu akakubwira ngo yongo umva aho gatswawe, ngwino ngubwire aho gatswawe. Abakwatiraho gucibwa ukazabaho mu buzima bwa wenyine. Agakiza kadukiza iki? Imivumo. Icya kabiri kakadukiza karande. Iyo maze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ntabwo uba ukivuka kwa Pawulo ubuhindutse umwana w'Imana ukagira uturemangingo tumwe n'utwa Kristo, ufite amaraso nk'aya Kristo. Tuvuge ngo amen. Icya gatatu kakadukiza inyatsi. Agakiza kagomba kugukiza iki? Gakira inyatsi. Icya kane agakiza kagomba kugukiza ibikomere. Yarangazwa n'umuntu ugasanga umuntu aje hano mu rusengero ari kwigisha ngo buretse ngo bazabona ngo ukuntu bambabaje. Arahomerutse kumva ari kubivuga, ntabwo ndibuze kubitindaho cyane. Ubu utarakizwa
ntabwo mu mutima ugomba kubikamo ntuza wagukomerekeje ubikamo Kristo uzakomora. Haleluya! Ntabwo ukwiriye kubika uwagukomerekeje, wakira Kristo uzagira gute uzakomora. Ugenda wikoreye umuntu kubera izihe mpamvu? Agakiza kadukiza ibyaha, ubukene, indwara, inyatsi, imivumo, karande n'ibikomere. Hosea 5:1 havuze ngo iki? Aravuze ngo nimuze tugarukire Uwiteka, niwe wadukomerekeje, ariko kandi ngo ni nawe uzagira gute uzatwoma. Umuntu wagukomerekeje ashobora kuba ari kuri misiyo y'Imana. Munsuhuze komera cyane. Umuntu wagukomerekeje ashobora kuba ari mwarimu Imana yakoherereje. Kandi mbabwira ijambo ry'ubwenge, iyo udakunda mwarimu wawe ntabwo isomo ry'iritsinda. Iyo udakunda mwarimu wawe ntabwo isomo rye uritsinda. Umuntu muri kumwe uyu munsi ukaba ubona ameze nka mwarimu ku buzima bwawe, mukunde, mukunde. Kubera iki? Nta muntu ushobora gukomera atarakomeretse. Ntabwo ushobora kugera ku rwego rwo gukomera utanyuze aho bakomerekera. No, umusirikari wese aragomba akanyura ku ikosi. Tuvuge ngo amen. Zamura volume gato tuvuge ngo amen. Umukristo wese aba yandikiwe gukira. Kugira gutera? Gukira. Negeze nyura ahantu numva hari imvugo umuntu akoresheje numvira ntangaje cyane. Numva umuntu aravuze ngo ngo abakire si abantu. What does it mean? Abakire ngo si iki? Uzi ko intebe wicaye aho ngaho ari iy'umukire, ubwo si abantu? Uzi ko imodoka wajemo uza hano ari iy'umukire, ubwo si abantu? Uzi ko inzu y'umukire muri karitsiye ari aderese y'umukire baturanye? Y'umukene baturanye? Inzu y'umukire muri karitsiye na aderese y'umukene baturanye. Wajya kurangira Marigari tugiye kugusura akabwita umubwira ati nugera kwa John ahantu hari igisenge gitukura kinini kirekire urabugezi wanjye. Noneho ntakubwira iwe ahariho akakubwira kwa naka, kandi atakubwiye iwe kubera ko azi ko ari ahantu umuntu yinjira yagize gute yihirye. None umukire si umuntu? Vuga ngo umukire ni umuntu. Wari uzi ko amatara yo ku gipangu cy'umukire amurikira umukene utaragira amatara? Wari uzi ko iyo umukire yagukandagiye utavuga ngo wankandagiye? Uramubwira ngo mwibagiwe ikirenge cyanyu mugifasha ku cyanjye, nimuza kubona umwanya mugikureho. Umukire munyaganyeza umubwira ngo Imana igushyize mu cyiciro cy'abakire mu izina rya Yesu. Agakiza kadukiza iki? Ubukene. Agakiza kadukiza ubukene. Yesu ashimwe. Agakiza kadukiza iki papa wanjye? Agakiza kagukiza ubukene. Mukire si umuntu gute? Haleluya! Bakire ni abantu. Yesu ashimwe. Bukire. Kubera iki Imana ihereza umuntu bukire? Impamvu ya mbere, ibigira ngo azamure abasigaye hasi, ariko kandi nawe hejuru hari abamusumba bazamuzamura. Nta hantu hejuru hamwe, nta hantu hejuru habaho Imana itagukura. Iyo wizamuye, impamvu Imana yakuzamuye yari ishaka ngo nawe uzamure abasize inyuma, nutabazamura izagusubizayo. Kandi nawe hejuru afite abandi bamuzamura. Hari bene abantu bajya bibaza bakavuga bati ni gute isezerano ryanjye rizasohora? Babwira ahantu muzanyura kugira ngo risohore. Muri kundeba nk'abantu babishaka pe inkuru. Ndashaka kubabwira ni iki nakora. Ese kumuntu ndiye kandi ibintu byo kuvuga ari byinshi mwabantu. Ni iki umuntu yakora kugira ngo yihute doko amasezerano ye ayageremo vuba? Icyambere ni ukwihuza n'abantu bakurusha ibyo udafite kandi ushaka. Ntabwo munyumvise.
nushaka ko nushaka gusohora mu isezerano Imana yaguhaye shakisha umuntu wagutanze kugerayo numara kumenya amakuru neza ubundi reka mbaho rugero rworoshye iyo dusenga dusenga buri gihe duhamagara ngo Imana iduhe ibintu iduhe iki hari n'imvugo abarokore bajya bakoresha ngo mu ijuru biranagana bigira bite ntago mu ijuru habaye ibintu nimusenga nimukajya musenga muhamagaza ibintu mu ijuru nabiriyo mu ijuru habayo ubuntu hanyuma ubuntu bukaduha abantu hanyuma abantu bakaduha ibintu muyakanyiza umbwire ngo ibyanjye bifitwe nawe Hallelujah! Ecoute. Ntabwo mu ijuru hari ibintu. Kugira ngo ugere ku cyo ushaka ku Mana. Bigusaba guca mu nzira Imana izanyuramo iza kugutabara. Umuntu ayicamo gute. Umwanditsi yavuze ngo nzaguma ku munara aho ndimbira kugira ngo numbe icyo ugira gute umbwire. Ukaguma mu masezerano. Urugero rwihuse umuntu ashobora kuba ari mu rusengero n'umukobwa akaba asenga abwira Imana ngo imukorere ubuki imukorere iki cyangwa no imuherezo bazabana kwa agasenga asaba umuntu bazabana mumurikire neza ugasanga ahora mu butayu ikanyarira cyangwa se nahandi asenga ngo Imana imuhe umugabo kwambera akajya ku musozi asa njye kuvuga ibintu byoshye kwambera akajya ku musozi gusaba umugabo kwa kabiri ku musozi gusaba umugabo kwa gatatu ku musozi gusaba umugabo ubwo umugabo azamukura mu ishyamba nushaka kwinjira mu isezerano ryawe vuba va mu biti ujye mu bantu va mu butayu ujye hehe umviriza neza tera haleluya Nushaka kwinjira mu masezerano yawe neza. Niba uri umukobwa Imana ikaba yaravuganye nawe ko izaguha umusore mwiza. Wihora mu butayu ntabagabo bari mu butayu. Mu butayu habaye amavuta ntago habaye abagabo. Narimvuze ngo mu butayu ni habaye abagabo habaye amavuta. Niba uri umukobwa akaba ufite isezerano ry'umugabo. Va mu butayu ukarabe wisiga utuvuta usokoze neza wambaraga kweto keza wambaraga kajipo cyangwa ntumbaze nurangiza ujye nyabugogo ujye mu mugi ujye ujye guhura n'abagabo ehwe tagura n'abasore mu mugi uri aho ngaho nzahora mu butayu nzahora mu butayu n'abagabo babayo karabujye guhura n'abagabo karabujye aho abasore bari haremwe mana yambwiye ko isanyibakira yambwiye ko isama munyeganyeza mubwire ngo ukwiriye guhura n'igitangaza cyawe mubwire ngo itegure ujye guhura n'igitangaza cyawe itegure ujye guhura n'igitangaza cyawe mumeze neza mumeze neza kabiri babwire cya kabiri kandi Imana igize gutya Imana igize gutya kubwiye ngo izaguha gucuruza ugahora ku musozi ndashaka muze kunyumva neza nikosa rikomeye ku Imana narakubwiye ngo izaguha umugabo ugahora mu butayu ntabagabo bariyo ambara neza ujye mu mugi ujye nyabugogo uhure n'abagabo bawe kuberiki ndashaka munyumve neza inzira izakugeza ku gitangaza cyawe ni ugutera agatebe mu masezerano kabiri ni uguca mu nzira Imana izanyuramo iza kugutabara ku musozi habaye amavuta ntihabaye abagabo kabiri Imana ikubwiye ko izaguha gucuruza ugahora ku musozi gusaba gucuruza ntabwo ari uko bikora no niba Imana ikubwiye gucuruza shaka abantu batangiye gucuruza mbere wihuze nabo zamuri icyubahiro cy'Imana ugomba kwihuza n'umuntu wageze ku cyo ushaka mu gihe wowe utarakigeraho ukaganira nawe ukamubaza ngo bigenda gute
bikorwa gute ni gute nacuruza ko mfite isezerano ni gute nacuruza ugahora ku musozi ngo rugusaba gucuruza ntago mangazina hubuka mwijuru agakiza kadukiza ibyaha kadukiza ubukene kadukiza ibikomere kadukiza imivumo kadukiza inyatsi kakadukiza indwara kuzana kutubwira ngo abantu baragukomerekeje nakiri bidufasha vuga ngo mfite Yesu uzanyomora kuvuga ko hari abagukomerekeje ubutarakizwa ndumva n'umuntu wigisha akaza kigisha kuba mukomerekeje abatarakizwa hari ibintu bitanu biranga umuntu wakijijwe wakiriye Kristo muri we icyambere agomba guhurwa kugira gute siko babyaye mwambyaye bigenda iyo wamaze gusamura hurwa bazana ifriti indigati kugira ngo nutaza n'umushogoro ndavamo umushogoro ukawuhiga uyu muntu aba yarahuzwe kizakoreka umuntu wakiriye Kristo agira ibintu ahurwa amatiku n'inzangano n'amashari n'amoko akabihurwa cyakabiri abyira ibya twarira gutwarira mwese murabizi uretse njye wabyaye gutwarira murabizi mwese kunyura ahantu mbono umubyeyi ari kujya afata wa mwuka w'imodoka akajya wusunika mu mazuru mugenje ndi kugira gutya nise madab yagenze bite ku mwuka uri kukurura ati ni kwindi mbwiye mbarize umuntu mwegeranye ngo kwakiriye Kristo watwariye iki ubasanga ukiri mu matiku n'inzangano n'amashari uri aho ngaho gusa ariho ubarizwa mubwire ngo imuka muri izo karitsiye ntabwo Imana ikoreramo yes agakiza katagukiza ibikomere katagukiza indwara katagukiza ibyaha katagukiza ubukene katagukiza inyatsi katagukiza ibikomere katagukiza karande n'imivumo ntabwo ari agakiza ndacyafite pirate kabiri icya gatatu kizakoreka umuntu wamaze kwakira Kristo indara yigaragaza umuntu utwite indara yigaragaza keretse inda zitatanze imisoro nizo tubona zivutse ariko inda yatanze imisoro urayitwara basoka yigeza Nyabugogo arewe inda yatanze umusoro ntago bayihisha dufite abantu bagaragaza inda turi mu yitatu wagira mu rugo indi kabura wasanga teta tiri munsi yayimenye gahita uzana iby'abazigaba ntabwo urakizwa iyo wakiriye agakiza ukagaragaza mu rugo ukagaragaza ku isoko aho wiga aho ucururiza aho utuye uyu muntu aba yarakiriye Kristo muri we yes amen icya kane umuntu ufite umwana umuntu wasamye ahindura imyambarire ahindura iki bambara mariki mari aha umuntu wamaze kwakira Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe ahindura imyambarire mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka ukagaragaza ko wakiriye Kristo ugahinduka tuvuge ngo amen tuvuge ngo amen kure gufata icyemezo ugahinduka Yesu akakugirira neza gufata icyemezo ukagira gute hari ibyemezo bitatu umuntu afata mu buzima icyemezo cya mbere ni icyemezo umuntu ashobora gufata kubera ubwoba kubera iki hari igihe uzajya kumva umuntu akakubwira ngo njye nta bwoba ngira abatarahura n'umuhabye ni hari icyemezo umuntu ashobora kubwira ngo ejo ndakwica ukarara wimutse icyo ni icyemezo umuntu afata kubera ubwoba icyemezo cya kabiri ni icyemezo umuntu afata kubera ubwishi bw'abantu ukagira wasanga ababyemeje ugatuva ati nanjye nabyemeje nta kundi kubera ko n'abandi babyemeje kandi abantu benshi babarizwa aho ngaho ariko icyemezo cya gatatu ni ikimana itera inkunga determination icyemezo giturutse ku mutima ukaba uko byagenda kose ndabikora tuvuge ngo amena uko byagenda kose ndagira gute ndabikora munyeganye subwire ngo fata icyemezo ijuru rigushyigikire fata icyemezo cyo kubaha Imana ijuru rigire gute rigutera inkunga uwitwa hana yagiye gusenga yarabuze umwana ariko Imana nayo ifite ikibazo cyo kudafite umuntu umuze kunyumva neza hana yagiye gusenga yarabuze umwana Imana nayo ifite ikibazo cyo kudafite umutambyi ubundi iyo Imana ishatse umunyamumaro mubariho ikamubura iteza ingumba kubyara abanyamumaro muranyumvise hano iyo Imana ishatse umunyamumaro mubariho ikamubura iteza ingumba kubyara abanyamumaro agiye gusenga aravuga ngo numu mwana nzamugutura agire gute iki ni icyemezo afasa atagishije inama umugabo we aravuga ngo numu mwana icyemezo ufata wowe ubwawe ukavuga ngo nunkorera gutya nanjye nzagukorera gutya aha ndaza kwatinda tugiye gusoza mu izina rya Yesu tuvuge ngo amen
umuntu amaze kwakira Kristo muri we ushobora gutekereza ngo ni gute ntambara nahura kandi ifite Kristo muri jyewe. Hari imibatizo itatu mu Kristo wese ugomba kugera ku kigero gishyize cya Kristo agomba kubatizwa. Umubatizo wa mbere ni umubatizo w'amazi menshi ariwo wa Yohana, ariwo abashumba bacu batubatiza. Uyu mubatizo ushobora kujya kubatizwa ugatumira abaza gutaha ibirori byawe, muremeranywa nanjye. Umubatizo wa kabiri ni umubatizo w'umwuka. Yohana avuze ngo iki? Aravuze ngo ariko nyuma yanjye harundusha ubushobozi, azababatiza hehe? Mu mwuka. Umubatizo wa gatatu yashyizeho ni umubatizo w'umuriro. Uyu ni umubatizo w'ibigeragezo umuntu wese abatizwa. Kandi umuntu agiye kubatizwa ntabwo atumira abaza kumufasha gutaha ibirori kuko ari mu mubatizo w'ibigeragezo. Uyu ni umubatizo umuntu ashobora kubatizwa aryamanye n'uwo bashakanye, ntabimenye. Kubatizwa uyu mubatizo rero ntibisobanuye ko wirukana Kristo muri wowe kuko uba wirukanye ukurwanirira. Sifa kwa Mungu. Ijambo ryatubwiye ngo kora icyo ushoboye kikugeze ku cyo ugize gute. Icyo ushoboye kiragusunika kikakugeza ku cyo ugize gute, ku cyo ushaka. Ndashaka kwita kugira ngo tuze gusenga Imana. Izi nkuru twasomye hano ngiye kuzinyuramo nihuta kugira ngo tuze gufata umwanya uhagije wo gusenga kandi Imana iraza kuduhara umugisha. Ni inkuru zabayeho ku ngoma y'umwami witwa Suwerusi. Yari umwami ukomeye cyane ufite ibihugu 127 ayoboye, yabereye umuyobozi. Uyu muntu yari afite icyubahiro. Icya mbere kigaragaza ko yari akomeye, yajyaga ategura ibirori bikamara iminsi 180. Umuntu utegura ibirori bimara iyo minsi ni uko yabaga afite akantu. Mu gihe wowe utegura ibirori by'isaha ukikopesha, we ntabwo yikopeshaga. Icya kabiri, yajyaga ategura ibirori bikamara iminsi 7. Bibiliya iravangwa aza kwigira inama ategura ibirori bimara iminsi 7, hanyuma ku munsi wa 7 w'ibirori mu masaha y'ikigoroba amaze guhaga vino anezerewe aravuga ndashaka kumurika umugore wanjye nkamumurikira abantu. Umugore bamurika nuko yari mwiza, yitwaga Vashiti. Mbibutse ikintu gikomeye, umwanya wose Imana yagushyizemo iyo utitwaye neza Imana izana umusimbura. Muranyumvise hano? Iyo utitwaye neza mu mwanya Imana igushyizemo, Imana izana umusimbura. Niba uri umurimbyi ugomba kuririmba neza, utabikora ukabireka kuko abasimbura barahari. Vashiti bamutumaho, umwami amutumaho inkone. Kubera icyo amutumyeho inkone? Nuko uyu mugore yari ari kumwe n'abandi bagore bagenzi be mu gikari, ntabwo bari bemerewe kugira aho abagabo bari. Hanyuma amutumaho inkone kugira ngo zitaza kubagana, ntabwo ari koreza y'abatari inkone. Hanyuma ngo bagezeyo babwira Vashiti ngo itaba umwami araguhamagaye. Vashiti abarebera ku rutugu arabasuzugura cyane, arababwira ngo nimugende mubwire umwami ko ntaraza kubw'itegeko rye, ubundi nari kuza nezanye. Ngo umwami arababara cyane, bayimubwiye ngo azabiranwa n'uburakari. Abagaragu barangije Pirito Abiru n'abanyamabanga b'umwami barangije bashyira urutoki hejuru babwira umwami bati, mwami nyagasani, tugize ikibazo. Umugore ugusuzugura akagusuzugurira imbere y'abanyagihugu uyoboye, iyo muri kumwe ntabwo kubita n'umwuko, iyo muri mwenyine agusuzugura ku ruhe rwego. Icya kabiri, umugore ugusuzuguye akagusuzugura abagore bose babyumva, ntabwo baraza guhita batangira kubahuka abatware babo. Babwira umwami bati, twemere tukugira inama, uyu mugore musende umwirukane, kandi uko yaje aba ari ko agenda. Hari abantu batekereza ko ngo kuba yaratanze intebe 20 mu rusengero Imana itakwirukana ngo ugende, kandi ukagenda utazisubijeyo. Ntabwo munyumvise hano? Ukagenda intebe utagize gute? Vashiti baramusezerera agenda. Umwami atanga itegeko bandika inzandiko bazohereza mu ntara zose bashakira umwami abakobwa beza b'iki b'inkumi. Niko Bibiliya ibyita hano, abakobwa beza b'inkumi. Babazane ishushani mu nzu y'abagore, hanyuma babashakira inkone yo kujya ibitaho, ibatekeshereza ibyo kurya n'ibyo kwambara, abashakira buri kimwe cyose. Hanyuma hari umukobwa witwaga Hadasa. Hadasa bisobanuye inyenyeri. Bisobanuye iki? Inyenyeri. Ari wo bita Esteri muri Bibiliya. Tuvuge ngo amen. Uyu mukobwa yari yararezwe mu buzima bubi. Hari abavuga ko Moridekayi yaramubereye se wabo, ariko siko Bibiliya ibyita, ahubwo yavukaga kwa se wabo wa Moridekayi. Hanyuma asigara ari impfubyi, Moridekayi amurera mu buzima bubi, ariko amutoza kubaha Imana, amutoza gusenga. Tuvuge ngo amen. Hanyuma uyu mukobwa agira amahirwe, nawe ahamagarwa muri abo bakobwa bajya ibwami. Moridekayi aramubwira ngo ugize amahirwe ukabuhamagawe. Aha ngeze araryoshye.
ubwo ugize amahirwe ukabuhamagawe nugerayo ntuzibagirwa imana yawe kabiri nugerayo ntuzisobanure ngo uvuge ubwoko bw'iwanyu hari abantu bazi kwisobanura bazi kwivuga umuntu akivuga neza ubundi yo wahamagawe ntabwo wisobanura imana yaguhamagaye iragusobanura arambwira ngo nugerayo uzibuke ko wahoze wambara ukikwiza uzibuke ko wahoze usenga yita tukayashobora nugera mu biryo uzakomeze wiyirize kandi mbibutse kwiyiriza kwiza nukwiyiriza ufite ibiryo burya nusenga nta biryo ufite uzamenye ko utari kwiyiriza burya nayo ubuginga ariye uba wakubiswe nta kintu urongo wasenze ubwo se wasenze gusenga kwiza no gufata ibyo wari buryo ukabihereza umuturanyi wawe udafite icyarya niko gusenga ubundi niko kwiyiriza ubusa nta muntu wiyiriza ubusa adafite ibyarya murakoze nugerayo nugera mu biryo uzakomeza usenge ntabwo imana yakuri kosa cyo gukorera igitangaza kitangana no kwizera ufite ubu hari abantu imana yima ibintu kubera ko bafite kwizera kuri hasi gahora ikagoza ku gitenge cya bitanu kubera ko iguhaye icy'ibihumbi mirongo itatu utagaruka mu rusengero ikabona uzaguruka ikaguca amababa hakiri kare hanyuma Esteri ngo arahamagarwa agira amahirwe agira ibwami ubwiza bw'umukobwa buramusunika bukamugeza ibwami ariko akazagumishwayo n'imico afite ubwiza bw'umukobwa buramusunika bukamugeza ibwami ariko ikizamutinzayo ni imico myiza agira dore ikintu cyabaye cyantangaje Esteri ngo agezeyo mwaryohewe kandi Esteri ngo agezeyo iyi nkone yitwa Hegayi niyo yari ishinzwe kubarinda kubera iki bafashe inkone bakaba ariyo bashyira kurinda abo bakobwa kwari ukugira ngo atazagwa kubaganya atazagira ate bigeze nimugoroba ngo iyi nkone yinjira mu cyumba kirimo abo bakobwa ngo yitegereje ngo abone Esteri ngo afite ubwiza burenze ubw'abandi mbibutse ko butari ubwiza gusa ahubwo byagendanaga n'ijambo Imana yavuganye nawe kuko abakobwa bo mu mujyi bari bazi kwisiga kumurenza ahubwo ijambo Imana yavuganye nawe riguhereza ubwiza ijambo Imana ivuze riguhereza iki ubwiza bandi bakobwa bakajya bamureba batari ko se ubwo wambaye ute arababwira ngo ngomba kuguma uko nari ndi ngihamagarwa ahana Imana yagusize niho izagusanga mabwira ikintu gikomeye kubera iki Imana itinda gusubiza umuntu impamvu ya mbere ibigira ngo irebe ko aho yagusize izahagusanga iyo ije ikakubura ntabwo ibisubizo bisubiza ibihereza bihasanze kandi ukaba nawe usenga ngo Imana izaguhe John ukava ahantu Imana yabikubwiriye ukigendera iyo John aje Imana imuzanye imuhereza uhasanze ariko se mwana wa ntwari umugabo ntabwo yamutwaye n'Imana yamumuhaye mbageze ne mumbarize ngo uracyaraho Imana yagusize Esteri ageze ibwami arabona ngo sinakora ikosa kuba ngize amahirwe nkagera mu biryo si igisobanuro cyo kwibagirwa ahantu Imana inkuye harakana merutse guhura nako twaruze dusengana kera karakubiswe kazi kuvuza ingoma cyane Imana ikanezerwa ejo bundi turahura duhurira ahantu hano ikanombe mbona ipantaro yambariye hano namaze se ipantaro kuri mu maguru byagenze bidi kariso ni yumye uri kuyanika ati mwana twageze i Kigali abazi mu bashya wageze i Kigali ubagirwa ahantu Imana yagukuye kugera mu biryo suko ibagirwa kwiyiriza ubusa Bibiliya iravuga ngo umunsi umwe uza kugera umwami ashyiraho itegeko ryo guhamagaza abo bakobwa kandi buri mukobwa wese agahamagazwa mu izina rye umukobwa wa mbere aratambuka ubundi ibintu by'abaminsi byaje ku ngoma y'umwami Asuwerusi ntabwo ari mu Rwanda gusa babizanye ikintu cya mbere bareba mu gutoranywa bareba ubwiza kabiri bakareba iseko gatatu bahindura ingendo kandi bagahindura imyambarire ngo abakobwa bazi gutambuka neza ngo baraza baratambuka arewe noneho ngo bambaye ukuntu ngo bambaye utwambaro nyine tubagaragaza umwami Asuwerusi yareba tubwo bambaye ute ati wibagiwe kwambara undi ati ndambaye umwami ati mbare kabiri uri hanze noneho Esteri ahantu ari yambaye imyenda igenda ikubura hasi bakajya bamuseka batari ko se koko tubwizanye ukuri ubwo iyo myambarire yawe umwami arabona amaguru gute arewe ngo umwami arabona amaguru ate none se ko yaba yabonye ubundi yaba kirari iki kindi Esteri ngo aratambuka bamuhamagaye mu izina ngo agere imbere y'umwami abandi bakobwa bakajya barunguruka bati wa muturage ko ari kuhatinda wera Esteri arababwira ngo impamvu matinze nuko natindanye niyampamagaye haleluya aravuga ngo impamvu matinze natindanye niyagize gute iyampamagaye Yes, iyo watindanye n'Imana igutinza mu bisubizo. Iyo watindanye n'Imana igutinza mu bisubizo. Aho watinze.
n'Imana izagusanga ndafashijwe nyine ubu ngubu kwabwa aravuga ngo sinakora ikosa ryo gutatira igihango nagiranye n'Imana ngo nibagirwa hano Imana inkuye arakomeza yambara uko yambaraga kera arakomeza arakizwa tuvuge ngo amen iyo wahinduye uko wahoze abadayimoni barakubaho bakagutinyuka bakakubwira ngo se ko wahoze udukubita none nawe tukaba tubona usigaye udukorera ugomba kuguma uko wari urukigize gute duherutse kujya ahantu umuntu yaduhamagaye ngo tujye kumusengera hawe n'imbaraga zidasanzwe yari umugabo yari agiye muri tuwareti agiye gukora ibyo akora kugira ngo yiyorohereze mu mubiri uko yakamanutse agumayo tukihagera mu rugo rwe urumva kujya muri tuwareti ukamaramo isaha ukimeza uko wamanutse baraduhamagara ngo tujye kumusengera tuhageze tuhasanga indi gurupe yahageze kare imbaraga zikavuga zikavugira muri uwo muntu zikababwira ngo ariko se ngo namwe ubwo muje kutwirukana mumaze iminsi murya mwarahaze nimukiriza muje kutwirukana tuhageze rero tuvuge ngo amen tuhageze mu kuhagera nagiye kubona mbona ku mukingo hahagaze ingwe ingwe ariko irenze ingwe isanzwe kuko yari yanganaga nk'ikimasa ingwe ihagarara ku mukingo gutyo nyireba n'amaso yanjye ingwe ikajivuga ngo nubundi ko byagenda kose yari umuturanyi we wihinduye ingwe wamurogaga ingwe ikambwira ngo uko byagenda kose bari abahoze basenga kare turabazi haleluya bari abahoze basenga kare turabazi namwe muje nonaha turabazi ariko ntago muri ku rwego rumwe ariko nubundi turamwica ingwe kansantira imbwira ngo ndamwica ngasubira inyuma noneho kumva ubwo ndi kumwe n'abandi bavuga butumwa twajyanye hanyuma ngira ngo bari inyuma yanjye kumbe bagiye kera ubundi ndashimira Imana uzi ko umwanditsi yavuze ngo Imana izatugenda imbere iringaniza hataringanije hari abakubeshe ngo bakuri inyuma mubwire ngo bagiye kera ngo bakuri inyuma ye ngo tegure ubuke tuzagushyigikira tukuri inyuma ejo wabahamagara ngo bakwambarire ageze ibibazo simbanetse umusatsi nutunganyije mubwire ngo abo bari abantu ariko ndashimira Imana kwigenda imbere haleluya ndashimira Imana kwigenda hehe imbere ikaringaniza hataringaniye narinzi ko abantu bandi inyuma nyabutse sanga bagiye kera ingwe irambwira ngo ikavuga mu ijwi rya wa muntu wayohereje ikambwira ngo nubundi uko byagenda kose nubwo turi kugenda none ikambwira ngo ingwe ikambwira ngo abazimu bari bandimo bari kungabanukamo ariko nubundi turamwica umuntu aracyari muri tuwareti deja ingwe izenguruka umukingo ubundi ingwe nishobora kukurya itari ahantu igusumba ingwe mushobora kugendana hano mukagirana mu gasyati itaragukoraho kubera ko ahantu muri kugenda hareshya ariko iyo imaze kugusumba hejuru iba yagushoboye burya ariko ndashimira Imana hejuru y'imbaraga zose ziturwanya hari imbaraga z'Imana ziturwanirira ndasaba kubwira abantu batinyuke mwe kugira ubwoba Imana turi kumwe nayo ni Imana y'imbaraga ni Imana idatinya ni Imana itagira ubwoba ni Imana yo kwiringirwa ingwe ati ndamwica ndasenga n'imbaraga nyinshi cyane noneho uko nsenga ba bantu ahantu bari buriya hari abantu uzaba warakubititse wakubiswe numara kuvayo bavuga twari turimo tugufasha gusenga babonye nazamuye umuriro wazamutse nkajya numva bari kuvugira iyo hirya mu gikari ngo bari gusenga iyo hirya iyo ngiyo uzi impamvu Imana yemera kunyura mu bigukomeretsa Imana ibigira ngo irebe abazakomezanya nawe Imana yemera kunyura mu bigukomeretsa ibigira ngo irebe abazakomezanya nawe nubwo uri mu bikomere byaje kurangira dusenze turasenga ahantu yango yari ihagaze mu byatsi byari ibyatsi bibisi bitoshye byatsi bizamukamo umuriro uko umuriro uzamuka ubwoya bwa yangwe ugatangira gushya andashimira Imana ndasaba kwabwira ikintu gikomeye Imana ijye gutabara umuntu ntabwo ari ngombwa kwiva mu ijuru imanukanye ingabo iziremire igeze kuri tere aho urugamba rugiye kubera
bitewe n'ahantu rugamba rugiye kubera hari igihe Imana ishobora gukoresha amabuye ariko umunsi yakoresheje umuriro abisare bageze ku nyanja Imana yakoresheje umuyaga ngo amazi yo hepfo ajya hepfo nayo haruguru ajya haruguru Imana yubaka urukuta ako kanya si ngombwa ko Imana imanukana ingabo Imana niza kugutabara izaziremera kuri tere kuko iziteguye kare abantu bazimenyera muranyumvise hano umuriro azamo kutwika ingwe ingwe iragenda irashya irashya kugeza ku rwego yamaze gushya ikimara gushya ku kanya nko guhumbya gusa narakanuye mbona ahantu n'ubundi ko hasaga ibyatsi bitoshye niko hakimeze ndashimira Imana nari nkubwiye ngo nugumo kwa ari urugihamagarwa ntago abadayimoni bazakubahuka ntago bazagira gute ariko iyo wahindutse barakubwira ngo turabona waratangiye gukora muri bimwe mu byo twashakaga ubundi satani nta kizirikwa agira satani akuzirikisha kizirikwa gusanganya satani nta mugozi atwara uwa gusanganya ni wa kuzirikisha yasanze ufite umugozi wo kwiheba akuzirikisha ubwihebe ugahora wiheba ukumva ko nta kintu zageraho ndashaka tuze gusenga imigozi icagagurike mu izina rya Yesu ndashaka kuza gusengera abantu bakinjira mu masezerano yabo bakanyura mu nzira Imana igiye kunyuramiza kubatabara mu izina rya Yesu ugomba kwihuza n'igitangaza cyawe uyu mugoroba kuko Imana ifite imbaraga zo kubirema Esther ngo arahamagarwa atunga inkoni guhera uwo munsi asimbura Vashiti abo mwamikazi ikintu nagendere rero mu nyumva matwi nsoze ndabinginze mureke nsoze muraho neza muri iyo minsi umwami atoranya umugabo umwe witwa Hamani amugira umutware mukuru amaze kumugira umutware mukuru muzima hamba mutoranyije ngo nuko umwami yamukundaga yagiraga gute noneho Hamani yanyuraga ku irembo abantu bose bakamuramya bakagira gute hari Mordekayi rero w'umunyagano mbibutse ko umuntu uri mu gihugu kitari ikiwabo umuntu uri ahantu hatari iwabo aba afite agaciro gakeya ntabwo ibyo akeneye byose abibona ni nayo mpamvu mwebwe inahanga hari ibintu mukenera nimubibone nuko muri ahantu hatari iwanyu muranyumvise hano mama ushobora kuza iwanjye nkagukarabya konje kandi wawe ukaraba ashyushye ntabwo wasakuza ariko se ko iwanjye nakaraba gashyushye mukaba mu maya konje ihangano yakaraba uri iwanjye mubwire ngo ihangano isi gukarabya konje ntahasi iwanyu hanyuma bari bafite agaciro gakeya ariko bari bafite Kristo muri bo uwitwa Mordekayi yari afite Imana muri we nubwo bamunyaze bakamuvana mu gihugu kiwabo ariko yari afite umutungo wimukanwa ari we Kristo Yesu ni umutungo wimukanwa uyu mutungo barawimukana ngo abandi bose bagapfuka mu Mordekayi akanga gupfukama Hamani ararakara abwira umwami Asuwerusi aramubwira ngo ndashaka kwica Mordekayi ariko nkamwicana n'abayuda bose ndikwihuta kugira ngo dusenge nkamwicana n'abayuda nkamwicana n'abayuda bose ngo umwami itegeko ararisinya arisinya atazi ko ari umuryango yashatsemo kuko kare nababwiye ko Mordekayi yarabwiye Esiteri ngo ntazavuka ubwoko agira gute akomokamo umwami asinya itegeko ryo kwica abayuda atazi ko ari umuryango yashatsemo itegeko rirasinywa inzandiko ziramanikwa vangwa inzandiko ziramanikwa ndashaka kubahanurira muri riterando inzandiko zari zagize gute uruzi ko ari inzandiko zamanitswe ku buzima bwawe inzandiko ziramanikwa hanyuma Mordekayi ngo arabimenya ku bwoko bwabo bwagambaniwe ahita yandikira Esiteri aramubwira ati mwamikazi icyatumye Uwiteka kwimika kwari ukugira ngo uzagire umumaro mu gihe gisa nk'iki ariko naho wakicecekera ugatuza rwose nta kizabuza abayuda gutabarwa tuvuge ngo amen nta kizabuza abayuda gutabarwa bakoroherwa rwose ariko wowe n'inzu ya so muzarimbuka Esiteri abonye urwandiko agira ubwoba ahita yandikira Mordekayi ngeze ku ijambo rero nshaka kuvugaho neza nkaritindaho gukora icyo ushoboye Imana igakora icyo ushaka Esiteri yandikira Mordekayi aramubwira ngo mufate amasengesho y'iminsi itatu buri muntu mwegeranye ngo gusenga birarema mubwire ngo gusenga birahindura gusenga bikuraho imisozi haleluya amasengesho ni intwari ikomeye cyane uziko umuntu asenga ari hano uziko umuntu asenga ari hano amasengesho akagenda tuvuge ngo amen akanyura muri feruje ntihirwa areba ku imodoka ziri guhita yo agahita akagenda amasengesho akinjira muri banki muri banki murabizi ko basaka bwira umuntu mwegeranye ngo amasengesho ntago yoba yasaka amasengesho agatambuka agatambuka umuririmbyi yaravuze ngo amasengesho y'umukiranutsi atambuka inyenyeri agatambuka izuba agatambuka ukwezi ngo akagenda agakomanga ashaka kureba Imana amasengesho y'umukiranutsi agera ahantu Imana ituye
nta muhanga mu basirikare nari numva wakoze urusasu rugera hano Imana ikorera ariko amasengesho y'umukristo utuye Nyabugogo aragenda akagera hano Imana ikorera amasengesho uziko dusenga turi hano Nyabugogo amasengesho akajya kubyaza umuntu uri muri Amerika ndafashijwe haleluya amasengesho mwe muremera ngo nange amasengesho tuyasengera Nyabugogo tukabyaza umuntu uri muri Amerika amasengesho tuyasengera Nyabugogo tugasanga abantu twasize mu rugo bakize bwira umuntu mwegeranye ngo tugiye kohereza isengesho ako kantu kamubwira umusekera neza umusekere nta mujinya umufitiye mubwire ngo tugiye kohereza amasengesho hari imisozi igomba kuvaho bibiri rabango yimura imisozi itabimenye ikayubikana uburakari bwawe hari imisozi maze imisagaze ku buzima bwawe Imana igomba kubika mu izina rya Yesu mbibutse ko nta musozi usumba Imana urabyumvise se umusozi ushobora kugusumba ariko nta musozi usumba Imana amasengesho amasengesho ajya mu nama ziri kukugambanira akazirogoya Imana yitabira inama zose batayitumiyemo kandi kicara imbere Imana yitabira inama zose batayihamagayemo kandi kicara imbere wajya gusenga Imana ikakubwira ngo mwana wanjye nuze guca munsi y'urugo uce mu nzira ya ruguru kuko munsi y'urugo bahagutegeye burya Imana yari hari bagutegurira aha turi ku mugongo w'Imana nimugire ikibazo ngiye gusoza nimuhumure hanyuma Esiteri abwira Moridekayi mufata amasengesho y'iminsi itatu nta kindi mushoboye uretse gusenga biri umuntu mwegeranye ngo nuko ibindi byose byakunaniye ugeragereze mu gusenga honyine nubwo ahandi byanze inzira zifunze geragereza mu gusenga bizakunda mu gusenga bizemera mu gusenga ibintu bizakemuka ahandi inzira zaranze inzira zarifunze inzira isigaye ni amasengesho ndashoje inzira isigaye ni ugusenga ngo abayuda bafata iminsi itatu barasenga batumira Imana batumira umwana batumira n'umwuka ngo barasenga Esiteri aravuga ngo nanjye nzirengagiza itegeko ry'umwami ubundi iyo bajyaga imbere y'umwami atagwahamagaje bahitaga baguca umutwe noneho Esiteri agira ikibazo cy'uko ubwoko bwabo bwagambaniwe adafite uburenganzira bwo gusanga umwami ngo ajye kumusaba imbabazi aravuga ngo nubwo atari igihe cyo gusanga umwami ariko nzemera mara amagara yanjye ku bwa bene wacu njye kubahakirwa aravuga ngo nimba wo gupfa nzapfa ariko nimba n'uwo gukira nzakira mubwire ngo Imana iguhagurukije umuntu wo kukuvuganira ariko shamana we Imana iguhagurukije umuntu wo kugira gute wo kukuvuganira Imana iguhuza n'umuntu w'umumaro Imana iguhuza n'umuntu ufite ibyawe tera haleluya Imana iguhereza umuntu wo kukuvuganira hari abakuvuze bakuvuga nabi hari abakuvuze baraguharabika bakuvuga ibiryo n'ibitari byo ariko Imana ihagurukije umuntu wo kukuvuga neza muri iteraniro ngo Esiteri arazinduka asanga umwami cyari kizira kujya ku mwami ataguhamagaje ngo Esiteri ageze mu irembo ngo amasengesho abayuda bari gusenga deja yamaze kugera ku mwami umwami yakagombye guhita amubwira ngo ngwino baguca umutwe ariko umwami ahita avuga ngo ngwino ngo amugeze imbere amutunga inkoni ngo ayifata ku mutwe bivuze ngo singipfuye mbayeho amugeze imbere iki kiganiro umwami agiye kugirana na Esiteri Hamani yari agikurikiranye ari mu gikari umwami aramaza ngo uragira ngo nkugirire ne mugore mwiza undi aramubwira ngo nta kindi ngusaba ndagusaba ejo tuzatarame dutegure igitaramo uzaza ukibemo ariko ntuzaza uri wenyine uzazane na Hamani Hamani aranezerwa ahita avuga ngo muri icyo gitaramo nibwo nzacyura Moridekayi nkamuraza ku giti ngo barateguye ariko nijoro ryarateguye hanyuma uyu mugabo witwa Hamani arataha deja umwami yamaze kwemerera Esiteri ku gitaramo kizaba Hamani arataha ageze mu rwa asanga umugore witwa Zeresh yari afite umugore mubi cyane akagira abajyanama 800 uyu muntu witwa Hamani yari afite abajyanama 800 akagira n'umugore we mubi witwa Zeresh bageze mu rugo rero Hamani ageze mu rugo yishimye cyane ari guseka umugore ati se mutware mwiza kumwishimye cyane ndati impamvu nishimye ejo nzajya mu gitaramo cyateguwe n'umwami kandi icyo gitaramo nzaba ndi kumwe n'umwami n'umwamikazi umva ukuntu Zeresha yahise avuga ati mutware mwiza nkugira inama ndati nta kibazo wanyemerera tugatuma abagaragu bakajya mu gihuru kuzana igiti cya metero 50 tukagishinga mu gikari noneho ejo mu gitaramo ukazavayo ubwiye umwami ngo aguhereze Moridekayi tumuraze ku giti Hamani ati ninjye washatse koko iyo nama niyo ngo iyo nama niyo
abagaragu baragenda igiti barakizana bagishinga mu gikari hanyuma rero ngo bigeze nijoro mwamara aryama buri bitotsi dore ahantu ngeze haryoshye ngiye gusoreza ngo mwamara aryama buri bitotsi umuntu ufite ibyawe irijoro imana imubuze bitotsi haleluya umuntu ufite ibyawe imana imubuze iki haleluya aburi bitotsi hare none reka nihute hare ibintu bitatu byakorwaga kugira ngo umwami asinzire icyambere ngo baramuririmbiraga umwami yarakize di iyo wabuze bitotsi ari umuntu kuririmbira se ariko ngo umwami bahitaga bamuririmbira tegerageza nyabone kusinzira ngo iryo joro umwami yanga gusinzira bazana ibiryo arabyanga bazana intore zirahamiriza biranga icya gatatu cyakorwaga bazanaga igitabo cy'ubucurabwenge wakibaza ngo ni igitabo kimeze gute igitabo cy'ubucurabwenge ni igitabo cyabaga cyanditsemo ingoma uko zagiye zisimburana ariko kuri buri ngoma bakandikamo ibikorwa intwari zagiye zikora ngo rero umwami abumbura ahita agwa ahantu handitse ngo Mordekayi aburira umwami yagambaniwe ngo yitwe wakibaza ngo ni bande bashakaga kwica umwami nabagabo bavuka mu muryango wa Vashiti bashakaga kwihorera ngo bice umwami kuko yirukanye umukobwa wabo twagendanye hano hanyuma izo nama Mordekayi arazivumbura aburira umwami noneho umwami ngo arangije arabaza abagaragu arabaza ngo ko uyu muntu yamburiye agakora igikorwa cy'ubutwari yahawe gihembo ki umwami babwira umwami bati nta kintu bamuhaye umwami ararakara ngo ni gute umuntu wakoze igikorwa cy'ubutwari atahawe umusozi wose cyangwa ngo bamuhereze ifamu imana irindiriza kuzana ibisubizo byawe kugira ngo izabizane ku munsi wo guseba aho abantu bategereje ko ibyawe bigiye kurangira aho abantu bazi ko inzu bagiye kuyigusohoramo aho abantu bazi ko abana bawe bagiye kujya kwiba aho abantu bazi ko nta kintu uzageraho nibwo imana itangira gukorana nawe ibintu bikomeye cyane umwami ahita avuga ngo noneho nimumbwire umuntu uri mu gikari bati hamana niho ari umwami ati mbare kabiri mwamuzanye hamana aza nubwira si bwishi yari yemeraga ariko reka yiyemere umwami yamukundaga kurenza abandi mu gihugu urumva umuntu umwami akunda impamvu yo kwiyemera irumvikana muranyumvise hano noneho mwumva ahantu ngeze ngiye gusoreza uburyo haryoshye twagendanye umwami ahita abaza hamani ngo none se ariko umwami kuva yabura ibitotsi yari yarakaye noneho amaze kumva ko na Mordekayi nta gihembo yahawe uburakari buriyongera abaza hamani ngo mbwira nk'umuntu umwami akunze kuba bamugenzereza bati hamani yibwira ko byose ari we biri bugirirwe kubera ko yari azi ko umwami mukunda yirengagiza ko hari uwundi umwami yubaha umuntu umwami akunda atandukanye n'uwo umwami yubaha nyumva neza undi aratangira ati vraiment d'accord so j'ai compris je vais faire tout ça maintenant bazana ifarashi umva gasozuguru ndashimira imana ko yari afite umuntu ari kubisabira bazana ifarashi bazane n'ikanzu arabirondora byose yumva ko biri buze kumugirirwa ubwire ngo nawe ibyiza byakubera nawe ibyiza byagira gute zakubera ndahanurira ubuzima bwawe kugiye kwakira ibyiza mu izina rya Yesu ndahanurira ubuzima bwawe ko uyu mugoroba ugomba kwakira ibisubizo byawe ugomba kwinjira muri gakondo yawe ugomba kwinjira mu munezero wawe ugomba gusohora mu masezerano yawe arabyumva dutere haleluya soze rero hanyuma umwami aramubwira ngo uvuze neza ariko ibyo uvuze twagendanye hatabuzeho na kimwe ngiye kubabwira akantu keza mundebe hano nkababwire ni mu nyinginga nkavuge bati turakwinginze amena hanyuma umwami aramubwira ngo none se nibamara kuzana ibyo byose bakabiha umuntu nubaha hakurikireho iki nababwiye ko umwami yakundaga nde aha yakundaga Hamani ariko akubaha Mordekayi ubundi ntabwo Hamani ari we wari gutambagiza Mordekayi ntabwo umwami yari gukora ikosa ryo gusuzugura umutware mukuru ahubwo Hamani niwe witaye mu kagozi umwami yaramubajije ngo ibyo byose nibamara kubizana hakurikireho iki ahita avuga ngo bashaka umuntu umwami akunda kurenza abandi ajye imbere y'uwo mwami yubaha kurenza abandi agenda avuga ngo dore uko bazajya bagenza umwami akunze kuba kuva rya joro ryose umwami yarakaye yasekejwe n'ako kantu Hamani avuze umwami aravuga ngo ubivuze neza uwo nkunda ni wowe genda imbere y'uwo nubaha
ugende uvuga ngo dore uko bazajya bagenza umwami ukunze kuba noneho dore ikintu cyanangaje umuhungu agira ngo biroroshye arabanga ngo nta kibazo wasanga ngiye gutambagiza umwami kazi mu gihe akiri kubishidikanyaho ngo umwami ngo aramwereka ati do ati dore nguwo ibyo byose uvuze hatabuzeho na kimwe tera haleluya ibyo byose ibyo byose uvuze hatabuzeho na kimwe genda ubikorere umugaragu witwa Morodekayi w'umuyuda uri ku irembo ako kanya Hamani ararakara atangira guhekenya amenyo umwami ati yahekenyuye amarire mu nda ariko urabikora ndashimira imana ko yica mu mategeko igashyiraho itegeko munyeganyeza umbwire ngo imana igushyiriyeho itegeko uyu mugoroba imana ishyizeho itegeko rivuguruza iby'abantu bakuvuzeho imana ishyizeho itegeko rivuguruza iby'abantu bamaze kwanzura ku buzima bwawe imana igushyiriyeho itegeko riturutse ibwawe hanyuma nsoza rero ikintu cyaje kube ngo yaragiye asanga Morodekayi ku irembo aramubwira ngo mbare kabiri urifarashe tugende ngo n'uburakari bwinshi turifarashe tugende se vuba Morodekayi atangira kwitwara nka dende aravuga ngo vurema untware gahoro nta munyamasezerano uhubuka untware gahoro nta muntu wavuganye n'imana ugira gute haleluya untware gahoro untware gace nge navuganye n'imana nugira ngo ibingibi birizanye bivuye ku mavi bivuye mu masezerano nari naravuganye n'imana haleluya Ebeneza mana wa tuzahuye Ebeneza Ebeneza mana wa tuzahuye Ebeneza mana wa tuzahuye Ebeneza Ebeneza mana wa tuzahuye abantu imana yazahuye duhaguruke dutere haleluya imana yaratuzahuye Ebeneza mana wa tuzahuye Ebeneza Ebeneza mana wa tuzahuye Ebeneza Ebeneza mana wa tuzahuye ongera munyeganyeze umusekere cyane mubwire ngo imana yongeye kukuzaho mubwire ngo imana yongeye kugira gute kukuzaho ni umugoroba wo kuzahuka ku buzima bwawe ndahanurira ubuzima bwawe ko ugiye kuzahuka ibyagutwazaga igitugu guhera uyu munsi ugiye kubigenda hejuru mwicare nsoze icara nsoze icara nsoze imana yaratuzahuye icara nsoze Morodekayi aramubwira ngo ntabwo najya gutambagizwa naranyura muri salo de coiffure dore igihe maze ndi ku irembo nyuze muri salo aramubwira ngo kandi nubwo uri generali sigara ku rugi ujye ukingura izuba nawe rigukubita wumva uko bigenda buhagumye gatoya ngiye kubanza njye kwiyogoshesha ntabwo najya gutambagizwa kubera iki aho yari gutambagizwa ni mu mujyi aravuga ngo sinajya mu mujyi ntinyaho irembo natinzeho ryatumye umusatsi unyereraho sinagiraga umwanya wo kujya kwiyogoshesha simero ndabanza nyine no gushopinga nyire muri shiki njye kureba kenda kagezweho kandi ubusigaye ku irembo umva nsoze hano rero ikintu cyanshimishije ni iki ngo aramutambagiza ngo ageze ku muhanda haruguru ngo abantu bakajya bamubwira ati se general mutware mukuru Hamani ko twari tuzi ko uri umutware gusa kumbi niyo mpano yo guhanga buryo ujye uyigira undi ati sinye isanganwe ni ukubera umwami yategetse imana itegeka ku buzima bwawe hanyuma ngo aramutambagiza yamugeza nka nyabugogo Morodekayi agahita ambwira ngo ngeza n'inyamirambo ubushize narahanyuze umuntu ambwira ko nzapfa ndi imbwa hanyuze babone ko nabaye umugabo
ndabyibuka mama amaze imyaka 13 adafite umwana mama yamaze imyaka igera kuri 13 adafite umwana bamwita amazina atagira umubare ngo ni ingumba ngo yaje guca umuryango ntacyo ari cyo ntacyo amaze ariko ndashimira imana ko nyuma y'iyo myaka imana yamuhaye abana tuvuge ngo amen ndabyibuka umunsi umwe umuntu anyuraho arambwira ngo ndu uruzingo kubera inzira yari yankubise ati ndabona uru ruzingo ubuse ndu uruzingo ubu ndacyari uruzingo ra are we ubu ndu uruzingo di ubuse mwatsi umukobwa wawe wamunyimara ndashimira imana inyuranye amaboko mubwire ngo byabihe imana yarabihinduye hari n'ibindi giye guhindura uyu mugoroba aramutambagiza mu kugaruka ngo agarutse hamani ngo ataha yitwikiriye mu maso afite isoni nyinshi ngeze kuri rya jambo twasumbye ryo ngiye gusorezaho ngo yatashye yitwikiriye kubera ikimwaro ngo ageze mu rugo ngo zeresha aramubwira ati mutware mwiza ko warakaye ndatimisa kurizo ese mutware mwiza nimba mutaramuko muri kuvuga nabi kandi ibiryo biri ku meza nimuze tujye gufungura genda ibiryo wenyine ariko se nta nubwo murarya nimba mutararya muze turyame ryama wenyine ariko se nta nubwo muri bukarabe gutuze turi muri dushe kandi dushyushye genda yoga wenyine wisakurize undati se mutware mwiza urugendo ntabwo rwagenze neza undati ntabwo ubizi wo uzi ko mvuye kuririmba undati se mutware mwiza burya twabanye waramishe ko ufite impano yo kuririmba yo noneho ujye witabira amarushanwa undati vuga gahoro uzi ko mvuye kuririmbira wa muyuda witwa Mordekayi ijambo twasomye Zeresha yahise amusubiza ntabwo yarivugishijwe n'inyama n'amaraso yarivugishijwe n'umwuka w'imana wari umuhanzeho ahita amubwira ngo nimba utangiye gucogorera imbere y'uwo muyuda nimba utangiye gucogorera imbere y'uwo mugaragu niba ari uwo mu rubyaro rw'abayuda ntuzamushobora ahubwo uzahagwa imbere ye niba ari uwo mu rubyaro rw'abantu basenze ku wa kabiri ntabwo abadayimoni bazagira gute ntabwo bazamushobora hanyuma nimugoroba igitaramo kiza kuba cya gitaramo kibaye umwami abwira Estera turagira ngo nkugirire ne Estera ati rero ndashaka buri aba mama muri abana beza kugira ngo mugaragaze ko byakomeye hari n'igihe mushyiramo n'amarira kugira ngo mwumvikanishe ikibazo ko kingana Estera abwira umwami atari ko zungura ambwira ngo byakomeye kandi ni wowe wasinye kandi wasinye ko bazatumena ahantu ibyo biri kuvugirwa hicaye umwami na Hamani uhagambaniye abayuda umwami ati ninde wabagambaniye ninde watinyuka noneho uwo munsi nibwo umwami yagiye yamenya ko yashatse hehe mu bayuda Esther avuga ngo iki nkaravuga ati ariko turi kwibarisha ngo ninde uzatuvuna ntabwo ubizi sha si wowe wanditse tukavuga ngo bazatuvuna Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe